Za nyenyeri hano ntabwo zikonta sha, twakuvumbuye. Urabyibuka? Abasi akazi ndakabahaye, usibye uri ufite nyabingi wenyine. Mwese akazi murakabura. Ah, nzi ko nayifashe. Action. Wapi? Wapi? Urabibona neza, nta kindi. Tukunahita nkubona. Ah, ndabona imbere bombori ninde? Ngewe bose. Eh, ntufite akazi ko kuba ibonsa? Ni ngewe bonsa. Eh. Ubu iki si cya kimenyane? Ariko bose utamubwiye, uramutse uhagaze bombori twe ugatwimakaza cyaba ari ikimenyane. Uyu muntu ufite DNA nk'iz'imisigati abaye bouncer. Bose usubire inyuma. Ariko muzehe Toma, kano kabandi twakuye. Kigaragaze. Action. Ceceka Tom. Action. Action. Ariko Sivuga cyane. Ariko abashomeri b'iyi minsi nabo sinzi ukuntu basigaye barabaye abantu. Ndatanga itangazo ngo baze mbahe akazi, bakabyuka bararetse, nabo barahaze. Ariko icyo mpfa n'abashomeri buriya baracyarya imishyushyu. Ategereze iminota 2 nibitaza ahita akazi gashaka benshi. Yeah, okay, action. Ceceka, ceceka, ceceka. Ceceka. We abanyuzuruka. Okay. Cyangwa nigire. Action. Ntabwo ndi bubahe akazi. Action. Mbashakaga mwahageze ko mwese ku murongo uko mwaje muza, kandi yabo mwese uko mwaje murabizi uko basha murumva ntimwumva. Mwese simushaka akazi, mwese ku murongo uko mwaje mwabaswa, mwese ku murongo mugire vuba. Simushaka si kumbona ibi byana ibyaje biri gusara, eh ya biriya birenge byabyo ayo byarwaye amavunja. Semana twese turabona akazi bahungu. Ese uvuye? Mburamubwira ubwo koko wavuye hehe? Mvuye Kirehe. Dore ivumbi kwa bombori, bombori wowe wavuye hehera? Akumva umva mwari mutuzi akazi nawe karangwa wambaye gute? Aha turi talented, turabona akazi. Njyewe mvuye ku kinyamakara, ntabwo mfite icyizere ko ndi kubona akazi. Ntabwo wakora smartness, hakora mu mutwe. Eh bebe, numva ngiye umusitari uzi ahantu mvuye. Eh. Kuko njye natekeye ahantu mvuye za Kacyiru. Kacyiru? Neza cyane. Akazi Kacyiru ndakabona. kazi neza gusa. Kacyiru bambara umoja. Ehe, izi ni zo nkweto zo mu mujyi. Okay, nta kibazo nyine, reka tujye tujye gushaka se ko ntagire umuntu ubangamira undi. Ntabwo bishe boss kaza ngo dutone umurongo. Eh. Njye waje mbere. Ntabwo wahanze, ntabwo wahanze wowe. Ariko ma ntabwo uzi ko boss azi ngo tujye ku murongo umwe. Organization vuba yewe. Tone tone. Tone vuba. Asigaye njye waje mbere. Bombori. Amazi yasacamo. Wihuta cyane. Wikwihuta mani, weho murabanza mujye ku ntura no wewe uratura. Reka tugire inyuma, kanegire inyuma, nta kibazo. Umva mubwira Toma, nawe ushobora kujya imbere, nawe ntuntange akazi. Okay, wakati wakati. Yeah. Ariko leta y'ukuntu baje uraba uyifite, urajya uhamagara ubwo nyine twaradupoje. Ubu bonso sibwo bwari kubanza imbere. Action. Nese dukoze rigaragaza ryari? Action. Muzehe Toma, uzi ko yagera hano wabona akazi, mutonde neza. Njyewe nuko niba usitoma nkwaye umwanya turebe ko kubona akazi. Ntimwongere kubyiga nubwo uri bonsa ntacyo bivuze, reka dufate akazi. Ubona akazi arakabona, utakabona arataha, mutuze. Vraiment. Mani kano kantu kakwica mani. Nanjye ntagatinya mani, ntagatinya. Bomboro uri boss turakwemeye mani. Bakaguhetse, bakaguhetse. Bakaguha turakora agasigara. Ndasibuye we. Bereke njye imigongo. Bomboro tubabarire mani. Ubukeke narabukoze. Tubabarire. Igisekirite ndagikora, urumva mwe mwananiwe. Twabonye baba n'umusirikare. Tubabarire rero ntabwo twongera. Ntabwo twakongera. Mani tuhaguruke mani. Katingo turi guhaguruka wa katingo. Action. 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 Ni umuntu nazanye nk'iki? Umuntu usimbuka kubana n'abazimu ntabwo ari umukozi. Ifata kibadashi kwa kuntu. Okay. Witwa Bombori? Witwa Bombori? Ngiye Bombori. Weho akazi urakabonye, wowe akazi urakabonye, uzajya ubona n'amatipusi, uzagenda buri munsi, uzajya guhemba buri munsi. Wowe akazi wakabonye, sibyo? Aka kazi wakabonye wewe. Aho gatekane baka. Wowe ni mwana Wivuga mani, wowe. mani. Can you bounce a man? Ni umuntu ufite DNA z'imisigati koko ngo ni bouncer. Tujye kureba boss, tujye kureba. Iyi mvumbi rigatumuka tuhasanga ari nyabingizi wanyu. Si iwacu nanyu. Neza cyane na. Kirakanyaze mani, kirabishirita mu gatuza. Nyine dukugenda nawe mfata mu izosi. Mubwire. Ntabwo wibona. Action. Mm. Barahera Thomas, hano ndi kubona Na komeza komeza. Muzehe Thomas, hano ndi kubona ufite impano yo kubyina. Reka reka reka, nk'ubwo uri mu biki? Uri gucuranga, uri umucuranguzi w'igiki mu buzima? Ntureke utumve, wumve. Uri humeka. Ariko boss nta boss nta myenda bakungiye buriya ejo bundi. Imyenda barayibye kuko ndi bosi, ibyo mbihariye abakene, ntabwo njya njya abashonji bandeba sha. Dore ngiyi dodo, iyi bogisa niyo nakwibye. Nose ko ndi kubona ari Nike, nose ufite uruganda rukora bosi? Boss narakwibye boss. Nose ndakubeshye. Toka sha, uvuga ibindi. Wambwiye ko wabuze televiziyo. Dore dore. Televiziyo barayi Iyi telekomande si yawe. Yewe de, cya gicucu we, mujinga. Ariko boss ujye witondera umuntu uza kukwiba akazi no kugusaba akazi. Eh? Buri umenya ko gukora akazi neza kuri. Urabona torose boss. Iyi telekomande ntabwo ari iyawe. None wowe ura wumvika, toka, mva mu maso, iruka. Ariko boss nyima akazi. Gatatu, kabiri, we mujinga. Yes, monsieur. Ah, aujourd'hui, oh. Ah, bonjour. Bonjour, bonjour, bonjour. Uretse uretse. Action. Uva, vuga ibindi bintu uzi guteka. Hari ikintu uzi gukaranga mu buzima? Bose. Nakaranze amafi, karanga inkoko. N'ikimenyimenyi nayo nabukaranga. Eh? Abakozi none ushaka kunkaranga? Nabukaranga bose, ko nakaranze byinshi. Siko numva ntangiye guhumura. Uva, toka, genda, nzagusubiza. Va mu maso, genda. Nizarari. Toka, ushaka kunkaranga we. Bose kangenda ariko uzampamagare vuba. Gira amamagaro, toka. Kangenda pe. Wewe urabonye ibyo wifuza. N'aya mazu yose nayaguha, niba uzabishaka. Ndaguha na za nka n'aya maduka yanjye yose. Ibintu wabibonye we, wanabonye umwe n'umukozi w'umuhanga buriya. Muhe ibyicaro re. Ushatse wandikira iruhande rwa boss. Ubona ndabona imbere Bombori ninde? Ngiye boss. Ntufite akazi ko kuba ibonsa? Ni ngiye bounce. Ubu iki si cya kimenyane. Ariko boss kamubwire. Uramutse uhagaze ngo muri tugatwimakaza. Cyaba ari ikimenyane. Uyu muntu ufite DNA nk'iz'imisigati abaye bouncer. Mwese musubire. Ariko muzehe Toma kano kabandi twakwiye. Kigaragaze. Man, ngiye natangiye akazi ko bounce man ko nari no gusaba. Umva Bombori, kurongora cyane si kubyara impamvu. Ushobora kujya imbere yanjye nkagutanga n'akazi. Buri wese na talent ye man. Oya reka nigire inyuma, kanigire inyuma nta kibazo. Umva muzehe Toma, nawe ushobora kujya imbere yanjye ntuntange akazi. Jyayo. Okay, wakati. Wakati.